Inkuru iri imbere ni uwitwa Hakiziyaremye Jean Paul igihe.com. Interview yaje imbere dukoze moyenne ni uwitwa Emma Marie Umurerwa. Talk show rero yagize amanota y'imbere ni uwitwa Kamanzi Lucien. Y'inkuru yagize amanota menshi mu nyito bayise Journalist of the Year. Umunyamakuru nari nifuje yuko bishobotse twaza kumva ikiganiro yakoze nk'abanyamakuru no mu kinyamakuru ashobora guhitamo. Iyi kategori rero inkuru yaje imbere y'umunyamakuru witwa Shimye Umukiza Bernard wo muri Radio Salus. Abanyamakuru bagera kuri batandatu bahawe ibihembo n'urugaga rw'abanyamakuru barwanya SIDA no guharanira ubuzima mu Rwanda abasirwa. Ni ibihembo byatanzwe kuri uyu wa 26 Kamena 2024 ku nshuro ya gatatu. Akaba ari ibihembo bitangwa hagamijwe gushimira abanyamakuru bakora inkuru z'ubuzima zahize izindi mu byiciro bitandatu bitandukanye. Itariki 26 itangazo ryarimo ibintu bizakurikizwa cyangwa inkuru igomba kuba yujuje. Ibyo rero twabyibanzeho natwe kubera ko buri mukino wose ugomba kugira amategeko awugenga kugira ngo ugende neza. Byaba na ngombwa hakarebwa muri VAR kugira ngo hatagira urengana. Inkuru yagombaga kuba ivuga kuri HIV cyangwa SIDA ishobora kujya mu dusuteme family planning cyangwa ibintu byo kuringaniza imbyaro nabwo urinkinga kuri SIDA ibintu by'ihohotera uruhare rw'itangazamakuru mu bukangurambaga kuri SIDA cyangwa se guteza imbere ubuzima bwiza. Utanga inkuru yagomba kuba afite ikarita y'itangazamakuru igifite agaciro. Upiganwa yagomba kuvuga icyiciro inkuru ye irimo. Ayo ni amategeko agenga umukino, mubyumve neza. Kubera ko ibi ndabivugira ko hari abagiye batanga inkuru ariko ntavuge ngo inkuru yanjye iri muri news reporting, iri muri feature, iri muri interview, ubu icyo gihe ntabwo yabaga yubahirije amategeko y'umukino. Inkuru kandi yatangwaga ntabwo ari inkuru yose waba warakoze mu myaka itanu cyangwa icumi umaze uri umunyamakuru yagombaga kuba yarasohotse mu gitangazamakuru ukorera hagati y'itariki ya mbere z'ukwa 12 umwaka wa 2023 kugeza ku itariki ya mbere z'ukwa gatandatu. Kubera ko ndabivugira yuko hari abatararebye iyi ngingo ugasanga atanze inkuru yasohotse nko mu kwa gatandatu cyangwa mu kwa karindwi 2023. Inkuru kandi yagombaga kuba Google Sheet yagombaga kuba yarageze aho igomba kugera ku watanze itangazo bitarenze itariki 26 z'ukwa gatandatu saa sita z'ijoro undi munsi utaratangira. Hari n'abazoheje ejo turimo kurangiza gukosora, urumva. Ikindi cyane cyane nko ku bitangazamakuru
online ariko n'ibindi bya audio wagomba gutanga format ifunguka cyangwa igitangaza makuru kiriho dufite ingero nk'ebyiri cyangwa eshatu z'abatanze inkuru ariko wafungura ariko igitangaza makuru ugasanga niriho ukabona ngo under maintenance ukabona ngo under constructions screenshot transmit nabyo ibaza umuntu niba atanze inkuru birashobora kuba yari yanditse ariko igitangaza makuru cye kikaba kitari na online agatanga linki ariko itabaho ubwo nawe aba yikuye mu mukino ikindi kwari ukutarenza inkuru imwe muri buri kategori hari aho wasanga umuntu yohereje inkuru irenze imwe aka kantu urashaka kugarukaho cyane burya iyo ugiye mu mahiganwa ntusome amategeko agenga umukino kenshi ushobora gutsindwa bitakagombye amategeko agenga umukino ni ngombwa nk'izi za press card hari abo twabonye bafite ikarita irengeje nk'amezi ane ibaye expired wenda ikarita kubera ko igira validite y'umwaka hari igihe umuntu aba yarakoze sikani akaba yagira afite nyinshi afite n'iri valide ariko niba atanze yarengeje agaciro abajaji bo niyo bareba ntabwo bavuga batari ko ndumva runaka yifite kubera ko mu mukino nk'uyu nguyu amategeko n'amabwiriza bigomba gukurikizwa noneho turebe ubwitabire twabonye inkuru cyangwa hitabiriye abantu 53 ndabibutsa ko ibihembo ari bitandatu gusa murumva ko ni nk'icumi ku ijana ugereranije n'abahembwe burya umuntu akuzaniye abantu mumaze iminsi kuri filidi mureba campaign urebye nko mu badepite cyane cyane nko mu badamu hari nk'aho usanga hari imyanya nk'itanu abakandida ari nka 60 urumva ko competition izaba iri hayi noneho no muri izi nkuru 53 kubera ziri muri kategori hafi cya kabiri cy'izi stories zose ziri muri news reporting ziri muri no kategori zigera mu nkuru 23 ni ukuvuga ngo uwashyize nko muri iyo kategori amahirwe ye abize probabilite barabyumva amahirwe ye aragabanuka kubera ko uba wabaye abantu 26 bahatanira ikintu kimwe mu gihe wenda mu yindi kategori niba irimo abantu 5 cyangwa 8 harimo umwe amahirwe asa nk'aho azamuka ibi nabyo biri mu mategeko agenga umukino kubera ko iyo wasomye amabwiriza neza ushobora gucunga ukareba niba aho udimbuje hari amahirwe menshi cyangwa makeya gusa nkiri kuri ino ngingo y'umubare y'abitabiriye njye mbona ari ikintu cyiza cyane wenda ndaza kubivuga muri recommendation byaba byiza n'ibihembo byongerewe ku buryo ibyiciro bihembwa byaba byinshi kubera ko urumva niba abantu bahataniye ibihembo barenze 50 ibyiciro ari 6 gusa urumva abasirwa no kuzareba uko ibyongera ngarutse ku byiciro byapiganirwaga rero hariho feature stories nko kubandika cyangwa se documentary nka radio na tv news reporting iyo ni story isanzwe yo kuri filidi nyine ari naho benshi bibanze hari na story zishingiye ku bucukumbuzi cyangwa se ibyo twita investigative stories hakazamo na kategori ya interview cyangwa se ikiganiro ibyo twita question response hakazamo na kategori ya talk show ni biriya biganiro kenshi biba biri ku mateleviziyo cyangwa radiyo biba biri live
noneho hakazamo na kategori yo uburyo idizayininze kategori y'umunyamakuru w'umwaka. Si ukuvuga ngo niwe wakoze byinshi muri iki cyiciro, ariko tumaze gukosora mu byiciro byose nyir'inkuru yagize amanota menshi. Kubera ko inkuru ntigira amanota, ntago ari umuntu uwo twabonye ufite amanota menshi niwe uburi niwe ufatwa nk'umunyamakuru w'umwaka. Turaza kubibabwira. Noneho twebwe dukosora, murabona twari abantu bane, twari dufite kriteria cyangwa se ibyo tureba bigera kuri bine kuri buri nkuru, buri wese mu bwisanzure bwe akasoma inkuru cyangwa akareba inkuru cyangwa akayumva akayiha amanota, yarangiza agateranya, nyuma tukaza gukora sentenze. Twakosoreraga kuri 20. Inkuru nimba nayihaye amanota 15 kuri 20, mugenzi wanjye ashobora kuriha 18, undi ashobora kuriha 16, undi ashobora kuriha 17. Twarangiza tugakora mu bayene iyo nkuru y'uwo muntu amanota tubonye, nubwo uteranije amanota y'abantu bane ukagabanya kane, mu bayene ikaba ariyo iba amanota inkuru yagize. Bivuze ngo influence y'umuntu umwe nta n'icyo yanamara cyangwa babiri, kubera ko kandi buri wese yakoraga ukwe tukaza guteranya. Gusa icyagiye kitangaza ni uko twisangaga itandukaniro ritabaye rinini mu manota twatanze. Ibyo bivuga yuko ubushishozi cyangwa se ubutabera bwabaga ari busa bungana mu gusesengura inkuru. Icyo rero ndashaka kuvuga izo ngingo enye twarebaga ni ukureba umujyo cyangwa se reference y'inkuru, ukareba umutwe w'inkuru, ukarebamo ibiyikubiyemo, ukareba uko uwayanditse cyangwa uwayikoze yagumye mu ntego yihaye, cyangwa ukareba niba n'iyo nkuru hari ikintu kidasanzwe iri kuvuga ugereranije n'ibintu dusanzwe tuzi cyangwa tuvuga. Murabimenyereye yuko cyane cyane muri social media nk'abakora kuri YouTube hari usoma umutwe w'inkuru wakumva content ugasanga birahabanye cyangwa nta birimo. Umuntu rero wagiye afata inkuru akayiha inkuru akayiha umutwe ushitura ariko ugasanga ntibirimo, urumva byamwamburaga amanota, cyangwa akavuga agashaka kuvuga wenda uburyo aba bana bahuje igitsina bagira access kuri serivisi zo kwa muganga zabafasha kutandura ubwandu bwa SIDA, ugasanga niyo mitwe y'inkuru ye yageramo hagati ugasanga ari kwivugira uburenganzira bwabo, cyangwa ugasanga yabivangavanze. Iki kintu igihe by'umwihariko nanabisabye INOC n'abanyamakuru na editors b'abasirwa bagomba kujya babyibandaho, umuntu akagira focus. Ni ukuvuga ngo niba umuntu avuye hano agiye Rwamagana ntagomba kugera i Musha ngo adeviye ajye niba ari ku Muyumbu cyangwa, ni byiza kugenda ufite aho ugiye target. Burya iyi nkuru igize angle nyinshi mu nkuru imwe binamisiridinga uzayisoma cyangwa ntamenye icyo washakaga kumubwira. Kubera nibaza ko abanyamakuru kenshi bagwa mu mutego w'abanyapolitike cyangwa abantu babaha amakuru, niba uganira na director w'ibitaro cyangwa vice mayor social ibintu byose bifitanye isano n'ubuzima bashaka kubikubwira, nawe rero iyo uzanye byose ugashaka kubikuramo inkuru imwe, ariko ibyo yakubwiye bishobora no kuvamo inkuru eshanu kuko akuramo ikintu. Professionalism nabyo ni judgment, ariko ethics balance ni uvuga
ikintu ugomba no kubaza n'urundi ruhande. Indi ngingo twarebye cyane buriya mu nkuru za science, cyane cyane nk'izi z'ubuzima, statistics ni ngombwa, data ni ngombwa, kandi data zishyashya zinajyanye n'ibyo uri kuvuga. Kubera ko iyo uvuze ibintu mu cyuka kenshi babyita ko ari ibyawe. Niba wagiye kuri centre de sante ukavuga uti hivuriza abantu bangana gutya, ni byiza byo kuvuga ngo umuyobozi w'ikigo nderabuzima mu mibare baheruka y'iki gihe igaragaza ABCD bakora buri vuriro rigira data manager. Byaba bitangaje warasuye ivuriro data manager muwo mwaganiriye cyangwa mu titireri yaguhaye akaba adahari kubera ko burya imibare ubwayo irivugira. N'uyisomye nibwo amenya ko ibintu ari ikibazo cyangwa atari ikibazo, nibwo amenya ko ikibazo kiri gukemuka cyangwa kirimo kikomplika, kandi ukanagaragaza na source. Irindi kosa kenshi abanyamakuru tujya dukora ni ukutibanda ku kumenya akazi umuntu akora. Wajya mu karere visi mayor ukamwita meya, wajya mu bitaro kubera ba diregiteri atarahari akakubwira ati genda uganire n'umuganga kubera ko ari dogiteri, ukabukubisemo uti umuyobozi w'ibitaro bya hanaha cyangwa umuyobozi runaka muri RGB wenda ari umukozi usanzwe waguhaye amakuru. Ibyo bintu no kubyibandaho buriya. Hari umunyamakuru yanibuka wigeze gukora story yagombaga kuvuga General Major, ariko abaze buriya akantu kamwe umuntu ntiyagasimbuka mwita majoro byamugejeje kure. Buriya title y'umuntu cyane cyane iyo wakumanuye ibi bibazo, wenda iyo wamuzamuye, iyo bosi we atabikunda hari igihe waba umukwegeye. Ariko natwe ni utuntu two kwibandaho kandi ntacyo bitwaye, kubera ko amaso ya muntu ikibazo cyayo yibanda kureba ibitagenze, mu gihe ibyagenze biba aribyo byinshi. Ikintu cya nyuma, last but not least, ni ibijyanye n'ururimi umuntu yakoresheje. Niba story yawe wahisemo kuyigira iy'icyongereza, okay, andika mu cyongereza. Niba ari iy'ikinyarwanda, andika mu y'ikinyarwanda, nta kibazo. Niba umuntu muri kuganira akoresheje ijambo ry'icyongereza, ni byiza we umuntu mukorana interview usobanurira audience tibiriya biriya avuze mu kinyarwanda byitwa gutya, cyangwa ukajya ukora nk'umufasha kugira ngo abo ubwira bazashobore kumva ibyo washatse kuvuga.